Tandukanya hardware na software. Aha. Hardware ni ni disque dur. Software ni disque dur noya. Hardware na software. Software na hardware bitandukanye. Bibiri kabisa. Uke bitatu byose. Urabona? Nuko naze kubivuga. Wewe uvuga kuko byumva, kuko nibyo ugiye nugira ikibazo. Urabona? Hardware kuri hardware. Ni muri machine. Ni urabona ni hari ibintu. Wewe bivuga nzo kuko byumva, don't worry. Bivuga mu Kinyarwanda. Hari ibintu ushya muri machine. Ariko none ibyo bintu bishyize muri machine, hari ukuntu machine igera igihe igasa nk'iyanduye, sinzi uko mbivuga noneho. None icyo kintu iyo uvuze ya kabiri niyo bakora. Niyo isa nk'ihanagura bya bintu biba byamaze kugera. Ubwo ni iyi hagati ya software na hardware. Muri kunkurikira ngira ngo Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe komerezaho. Uririmba irangize nyine cy'uwo mwana w'Imana, duhimbaze izina rye. Ntuzongere guhangayika ngo igikoresho cyawe cya elektronike cyapfuye. GB Group Electronics ni igisubizo kirambye. Bagufitiye ibikoresho kabuhariwe mu gutahura ikibazo telefoni yawe ifite. Abatekinisiye baho ni abahanga mu gutera ama IC charger, touch IC, CPU ndetse no mu gukora mudasobwa. Ubwoko bwose bwa telefoni barebaho kandi kaba nzima. Wikongere guhangayika rero, kuko tugufitiye accessoires zose ku giciro cyiza. Tugufitiye ibirahure by'ubwoko bwose bwa telefone. Ikirenze kuri byose, umutekano ibyawe ni wose. Ushobora kuduhamagara tukagusanga aho uri, tugasuzuma telefone yawe, byaba ngombwa tukayihakorera. GB Group Electronics bakuzaniye kazi ni kazi. Kuri wowe ushaka serivisi zo kwihugura gukora ibikoresho bya elektronike cyangwa kubashaka iseta yo gukoreramo, tugane ubinzobere mu mezi atatu gusa. Gura telefone wacu tuguhe garanti. Dukorera Remera mu Giporoso. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788 44 69 69. Alright, reka tunje duhikaze kureba X Large yuzuye kumeze neza cyane ngo bisanzwe kuri episode. Hanyuma twakoze hasi, dukora hirya hino, turarwana, tujya mu matano, tujya mu misozi, tujya mu birunga, tujya mu mashyamba. Dukoshake mu mashyamba, nzovuye mu birunga. Mugiye guhiga iki? Kuyihiga. Ihene se? Ihene siba mu birunga gute? Ni ihene. Erega reka mbikubwire. Ihene siraje kandi ko mu mitekerezo ntabwo ari ihene. Usibye ko ubu yazutse, ubundi ihene bararya igihe cyose. Ngo twarahangayitse. Mureke kuvuga ku bitaruciye ku ruhande. Inzovu yaciye hariya, undacyahariya. Ubundi ni ikintu kigayitse, ni ukubona umuntu w'umugabo utanatunga telefone. Ariko telefone ni ngombwa. Adafite n'aho aba kandi. Ntabwo ndi umudiyasipora. Abadiyasipora baba hanze y'igihugu. Yewe dore. Afite waba uwagusha kure uzi ko twa nyagaye nabiwe abiwabo seje abiwabo ariko azinduka saa 12 agenda agiye he nyine ngiye mu kazi iyo uvuze ngo uzi kuri twa na nzovu ni nkaho ubushaka kumugereranya na imagine nyine nzovu we ubushaka kumuburira iburyo kumushakira ubumoso oya kuvuga ngo uzi kuri twa na nzovu ushaka kumugereranya na nzovu nyine nanze kuvuga ko amabiye mu oya reka ngundi bimubwire biri hanyu byanga ni gute ufata nzovu kuri urwo rwe nzovu ni he yene ni bimwe nzovu agera hano ala shamba nasike kuri bona se icyo cyate kuvuga na gukiza nabyumvise ni gute ufata nzovu kamushira ku rwego rw'uyu ntabwo byakusaba mugani nzovu rwo yaba ari nka nkakururana uyu akaza ari velomoteri neza si byo bundi gare rimwe ryavuna ihenye ufashe ihenye ufata nzovu kamugereranya na nyagahe ngenda komeye kandi mvuye muri Amerika soma hano muri Amerika heye
Oui, ahubwo tugize amahirwe yishobora kuri icyo kigano cyane muduhaye bose bakirebe hari batazonye kumubona ukundi ndabona ndi mu marembera Yesu none abandi baza n'imvi z'umweru weza imvi giye kumera nk'umuhondo n'ubururu na pate jaune reba ariko waya ngimvi ze na pate jaune waya ngiza gutya kubita kana anwa mu ntabire eh waya ngakubita kana anwa mu ntabire n'izo mubwire mani bra twumvikane ikintu kimwe ha kuntu okay wageze neza kumuza nizinge tu enge tura hehe enge tura ninda muhirimbe umuhirimbire eh nge tura ndabona nta muhirimbe uzanyira gutuka ariko iyi ntumbira tuma mbona ndagushimiye kuba wamuje ni inge tura iyi ni ingeruzo ako zyagaire tube tubasiri uze abantu kutubwira njewe nibyo njambuza abantu muri comment ugize soma sasa zikuye nsa soma abantu bose bati dushakire nyagahene eh Hano bashaze kohereza amafaranga tse turayashyirahe. Rega nkubwiza ukuri. Ntabwo abastar nkatwe. Wapfa kubona uko uyibona ikose. Nese muri. Oya ugushaka yakubona. Haravuze ngo ushaka imbwa kusanya amagufwa. Yabona ugushaka yashaka itabi ryinshi n'inzoga nyinshi. Ah ah. Nuko ushaka nzovuye mushake ako nzovuye yaraziretse. Oya nzovuse kwa mushake ra Sodoma. Yaraziretse. Urabizi ko nzovuye yaraziretse? Indaya? Eh. Naraziretse. Aba we. Mama ntuza yagiye itwande mama queen mama oya tujye tuga kuri ibyo ngibyo ariko twereko wageza aho ngaho ugakira ukaba muzima wagushijwe niki ahubwo arashuha niba yirwa bombeho ahubwo naguye ahubwo vuga ngo nazamuse ku munara uhanukira rimwe noneho nyereye gutya naguye nka ntagahinyi oya nzovu umuntu mwakinanye kuva 2003 kwere 2006 akabageze igihe tushaka ne wanzanye ubaye kanyonge ntacyo yeso mwenze uvuze ngo bose no bakuzanye ariko nzovu nawe no wari umuhirimbiri muri bakuburyo bane bakuzanwa nzovu yakoraga iki imbere yuko azanye nzovu yari umuyede yaranje ku umuyede umuyede chantirangiye sa kazisi bahita bamushira muri restaurant akajya ajya kumena amazi mabi amazi mabi maze nayo gutese jewe nyinigaga muri Saint André ndu mu kwafere muri salon de coiffure ya kanyombya imisatsi gutumukiraho eh nta kibazo ariko nkamuhemba wemba des kanyombya na muhemba wamuhemba kagutese kandi salon yari ufite nimero ye yaraverisaga eh no kumuhemba eh nkamutwara menshi nkamuhamake ukamwiba yamaze ikize ko ndeba na muntu bitunga isekuru icyo gihe nge ndibuka icyo gihe umuntu bamwogosharaga amafaranga 3 eh noneho wawo gatwari jana ku muntu kanyundi kwa mwadesi ni niko mundi muri so babigenza bavuganye ngo ni pourcentage jana ku muntu eh pourcentage niba ntiyogosha abantu tuvuge 3 yego ubwo si 900 yego wamuhaga 400 nkamuha 400 oya karenze akajya kungura n'icupa eh ukamurya menshi akana kugurira ako 400 ku muntu umwe oya ngo 900 abantu batatu kigeye bagushiraga 300 noneho Je ne sais pas si tu es un homme. Si tu es un homme, tu es un homme. Si tu es un homme, tu es un homme. Si tu es un homme, tu es un homme. Si tu es un homme, tu es un homme. Si tu es un homme, tu es un homme. Si tu es un homme, tu es un homme. Si tu es un homme, tu es un homme. Si tu es un homme, tu es un homme. Si tu es un icyo yamariye uriko nuko nicaranye n'iki kigore eh burivuze ngo bivuze ngo iyo tiga ntaho ari kuzaba ngo twari guhurira hehe yandi kigore wa nzovunda komi nicaranye namwe mwarize amashasho boka nge nta wowe wize amashasho ya premiere ayo nicanye namwe kandi umva ntago uzi gusoma cyakora uzi kwandikaho gakeya no kubara nzovuka uzi ko nzova kurusha imibare ariko eh y'amafaranga Oya imibare muri rusange. Ha mibare ndi. None za 18 gukuba 7 ni kangahe? 18 gukuba 7 bazuye. Oya wowe. Yese mbimenye gute? Nzovu yatabimenye kandi ntuba bishobora. 17 gukuba kangahe? 18 gukuba 7. Umukora umuhembere. 5 6
Nija na makumyabiri na gatandatu wa muswa. Simbizi ntago mbizi. Nyine. Nawe ubwawe urabaza ibitazi. Ariko afashe, wetse. Uvuze kangahe? 18 uko bakarindwe. Biranashoboka ubwo kandi nzovuze. Koresha calculatrice turebe. Banza ufata 10. Ija na 27. 18 uko bakarindwe. Koresha calculatrice. Ijana 3 nyuma. Ijana 26. No, nyese se bina. Uri kose nzovuga ko ari umuntu nyamuntu. Ija 23 niyo mvuze. Uwa mutipe, uwa mutipe uba muri Ohio itwa Mukombozi yarabati nzovu niyo muntu nemera mu mibare ngo ngubura nzovu muhe n'ikigo gikomesha ko yakiyobora mu mibare ngo ramutsaretse gusinda kandi bura byose muvuga ayobora ikigo nzovu z'imibarazi nyose umpaye nkantu baranguza inzoga sha nta muntu wahiba ahubwo vuga ngo cyaho kancya muri boti umubwiye ngo genda uyobore muri Sodoma aho ngaho yarishobora Sodoma senza bangiye kuyobora ndaya inda Sodoma nta muntu muzimu bayo ni ndangamirwa gusa Sodoma nta muntu muzimu bayo Sodoma ngo asigaye n'ahantu heza hari kera wasigaye heza ntibagiterana ibyuma ntibakigira gute undi wajyaga ugakuyaho abayazi yose Sodoma turebe urebe ibiki ni accident ni accident ya moto waragwa kuri moto ukagora gaki hari pusi tworoye ejo bundi nyashwara twe yaguhoye ikiganiro yoroyise yari akusenze uvuwa mugani ndabona ikirango cyanzu uvuga wabonye ndo bari ko muri cyasigana nyirira yanagwa tukabona ibikomere ahita akuriya gushaha akagumusenye njya cyamo muri bimacupa kagushamo uzigwemo mu mahwa imifata ako muri kuvuga reka tukangura abantu mu bwongo turebe nk'uyu nguyu wewe mu nyagahene muri kwirukanka muri kwirukanka nyine kwa kunda abantu babirukanka kugira ngo abone ko muri marathon se cyangwa wenda muri marathon cyangwa sa metre iyo uciye ku muntu wa gatatu ufata ubu wa kangahe ubu wa kabiri iyo uciye ku wa gatatu wirukanka iyo uciye ku wa gatatu wirukanka nyine urumva muri kwirukanka muri benshi ubu wa mbere n'uwa kabiri wa gatatu iyo unyweze ku wa gatatu ubu ufashe umwanya wa kangahe wa gatatu iyo uciye ku wa gatatu ufashe umwanya wa mbere wa gatatu mu muri bangahe se muri kwiruka oya muri benshi muravuze ngo neza uburu wa mbere iyo uce ko ari ufite umwanya wa gatatu wa kabiri uhita ubo wa mbere umwari bangahe si byose genda uvayite ubu wa gatatu kuko uce kuri wandi ufite umwanya wa gatatu ugahita umudepasa wakaba wa kane wowe ukaba wa gatatu neza uburyo ako zazovu narakubwiye ngo uciye no ku wa kabiri uciye no ku wundi uri imbere ubu wa kangahe murimo kwiruka uciye ku muntu wa gatatu ni hafi ya ntabwo keke akubwiye uti uciye ku wa gatatu ugaca no wa kabiri ugaca no ku wa mbere ugaca no wa kabiri ugaca noneho wacyumvise uwa zeru njyewe rero ndi ntacyumvise ariko ndabona ntacyo wabasha gusubiza none se wanturi we baravuze ngo uciye ku muntu wa gatatu gusa uhereye hehe ufata umwanya wa kangahe muri kwiruka uhereye ku wa nyuma none wari inyuma uwa gatatu kuri imbere we wari uwa kane ugeze ku wa kabiri ugeze ku wa mbere umwari bangahe banze umenye ngo mwirukanga muri bangahe abo mwaba bose muri nk'abantu icumi none hari batatu uciye ku wa gatatu umuciye ubaye uwa kabiri we ahita akurushije ku wa mbere ubaye uwa mbere uciye none kuri wowe uciye ku wa gatatu gusa uri kubwire gahene bwaturubuye burundu uretse gato maze ntabwo akubwiye ngo uciye yuciye ku muntu n'ubundi wawiciyemo imbwa yigeze kwiruka yigeze ku rutare ifata amaferi uruhu ruhita ruvaho ndose bihure no kwiruka wasubiza icyo kwiruka nyine wowe uremeze ko ari uwagagaye yewe muri resi muri kwirukanka usiganwa muri resingi ukanyura ku muntu uri ufite umwanya wa gatatu wowe ufata umwanya wa kangahe wa mbere Ningo agafata uwaze. Okay, ngiye ndwo nyumvise. Uciye ku muntu wari ufite umwanya wa gatatu. Ariko umucaho gute ari wowe. Ah, umucaho gute kwanza dabo. Oya, sipoze ko umuntu arafite umwanya wa gatatu. Umunyuramo. Yewe reka mwereke icyo kibazo. Nzovu yacyumvise hakiri kare kabisa. Tujye utayaca. Utuwa kangahe? Mwize za sogonde. Eh, ikimbuze, nuko akintanze. Okay, sava. Ndi wabajije. Ndi agararaho. Eh, nyirango ne nacumbise rero. Kuki uhembye uyu? Ngo weze. None ndi yavuze ngo tubuka. Wa simuka kutumwanya. Wa uru wa gatatu. Ngende wa kane. Nguciye aho bagwa. Pasha wa mwanya wa kangahe? Wowe witu wa kane. Tukirukanga nyiru wa gatatu. Ahubwo nakonyana cha ku. Wa kabiri.
None wacha no kuwambere ukabuwambere. Ubuwambere nyine. Oya kora kugwiwa gatatu. Oya kuba ngo uce ku muntu wa gatatu. Ubuwa kabiri ngo ubuwambere ngo ubuwa kangahe. Naho tureka mubaze iki nawe. Kijanye nabyo. Ubwo rero naho neme kugisubiza kiretse ngo gihano nzite nyibona. Ati subize. Ugihumbi gusasa. Urarya bibiri. Ngo bibiri. Nyagahene. Papa wa Nyagahene afite abana bane. Umwe yitwa Majepfo, undi yitwa Majyaruguru, undi yitwa Iburasirazuba. Uwa kane yitwa nde? Umujyi wa Kigali. Nyagahene. Nyagahene. Afite abana bane. Umwe yitwa Majepfo, undi ni Majyaruguru, undi ni Burasirazuba. None ngo wakane ninde? Nyagahene. Nuretse urumva ari byose ubizi. Nuhombye bibiri. Yamasegonda yamaze kubyemera yakiriye. Ako nzovu nawe iyo iyo umubwiye igisubizo, gasubizo nakamubwiye ejo bunde. Ako uratangura ngo ukahita gusubiza tutaragera. Wari gutegereza ariko akabanza akarwana nacyo. Kabyarangiye. Mubaze ikindi amafaranga ko hari ugura gabanya kabiri. Umutipe atekereje ubwo nkuburabyimba. Buza gabanya kabiri micyuya. Niyo byari bibiri urami igihumbi. Umutipe kumubaza ubwo. None se niki uzi imibare uzi iki? Iyo nzi igifaransa nzi icyongereza nzi imibare nta Rwanda. Ako amaze cyo kibazo nabaze kutubaza. Iyo igifaransa? Oya ni nko kwigisha. Ya kintu kimwe kubaza imbwa inzira. Muzumva ubwo butari umusazi. We ntambwe igere Nyanza. Kwiyabagayo se kwe nahavukiye. Nyagahene ngiye kukubaza kantu. Sebyo? Yego. Abahigi barimo guhiga. Kandi abo bahigi bafite imbwa. Bavumbuye urukwavu. Bavumbuye urukwavu. Imbwa ziruka nka nyurukwavu. Ah, ubwo noneho imbwa igiye gufata urukwavu. Igiye gufata urukwavu. Ihita ibura uburari. Bwa urukwavu runyuze rugize gute ariko biri mu nzira urwo rukwavu rwakoresha yae mayere eh urabona imbwa igira uburari ikibazo gisetizwe na nzovu kanze mite ngusubiza ukuntu uburari bw'iyo urwo rukwavu bwabuze rwanyuze hagati y'umuhigi n'umuhigi Nuko se kubyo imbwa yo yereka ubura gute? Yayo kubura. Uyu imbwa ne iyo ni imbwa nayo kuko ihuna huna. Yayo gwitunyura hagati ya mura maguru muhigi igakwicana urukwavu. Yabubuze kubera iki? Yabubuze kubera iki? Imbwa ifite ikwicana ibyo bitubura. Buri imbwa. None geze harawegeze irabubura. Ubura ari bwo nyine. Ayanga. Ubura nta kinaza. Nawe kandi yarahize yegeze kwicana imbeba. Uburari. Namaye. Ni bya bindi imbwa igenda ihuna huna gutya namaze ubura imbwa nicyo kintu. Rero nyagahene burya yarabubura. Ubura ni namaye. Asike. Ese nyagahene ubuheruka koga ryari? Kwa gatandatu. Tumuze turi kwa kangahe turi kwa gatanu. Turi kwa gatanu nyine. Nzongera kogesha. Ubwo ni icyumweru. Okay. Uyu sajya yoga. Ni ukuri kwa njye maze. Oya. Yesu. No. Kisimba. Kisimba. Kisubizo cya munaniye ubwo. Cya munaniye. Cya kunaniye. Ni gusubize. Kimusubize. Urabona urukwavu rurimo kwirukanka. Imbwa irwometseho. Urukwavu rusha kugira hano rugatanguka gutya. No no yambye cyase hano. Irabura bwa bura kuko utarutaka. Kandi imbwa yo ntago yamenya igera ni kayitubura. Nzovu nawe uzajivuga imibare. Ara natubeshye. Ariko navyo birashoboka. Nyina ariko aratubeshye. Urukwavu rusha kuguma metere enye. Imbwa ijya gukatira hirya. Gute se? Yakata hirya se? Manibu. Iku cyane urukwavu rusha ko rwase muka metere enye. Rutsimutse metere enye rero yambwira hagira ibanze. Eh ibanze kandi urukwavu ruhitera urucika gute. Rero kwa kundi itinda kubona uburari bwaho rwanyuze. Eh nibyo gusimba gutaka kwaro. Nuko na urimbwa. Ari ubuhuna no kurehare ha. Bitandukaniye. Okay, kure hareha ni uburoho. Ni mu giswa ribabita uburoho, ubusamba. None kure hareha ni ugukora kora nk'imbeba. Eke. Si byose. Kure hareha ni ugukora kora. None guhuna huna ni ugukoresha amazuru. Eh, hari sanse zingahe niba muzizi muzimbye. Ni sanse zi. Sanse. Z'umuntu nzovu sanse uzarizo ngeze ngo ni risasi bashya mu modokari ngeze ngo arambaje ngo hari benzine hari risasi hari petroli benzine ikoreshwa n'iki ni indege okay nyenda kubwiye nti sanse
Sans ni zingai ni buzi nge ntago nize kera kubivuze mu kinyarwanda mu kinyarwanda ni iki mu kinyarwanda ni iki nyarwanda sans ni nuburari ka yawa ngawo bikose ngawo tubwire sans ni zingai sans ni eshanu ariko akazaho na gatandatu Ntekereza ko ari sheshe. Soba n'inzu vo n'ikerekanze sobanura mu gifaransa kuko nibyo ndi. Mu kinyarwanda, sobe ko uburari se? Bomeza. Hari vu. Kureba maso. Kureba. Hakaba. Vu kureba. Hakaba odora guhumurirwa. Guhumurirwa. Hakaza Louis kumva. Hakaza tushe de gukoraho. Hakaza gu Yalang, Seshanu sari kindi mushaka. Nyagatandatu yariye he? Sans yagatandatu. Niyo umuntu avuga ati ntago ngiye kunyura hano ngiye nyuze hano. Voilà, sixième sens. Sixième sens. Ni. Ya ini ugira instinct. Ya god. Umuntu ubona ko bijya bikubaho sometimes. Wajya ngo tyo kugira ngo nyure hano reka ninyo. Ugira ubwoba. Urabona mese ugize nako ba aya tumuda komeza iyo gahunda rurimo. Nako abantu bagenda ninjoro agiye ushaka gucanga ha. Kabuse wadushaje stanze twanabyita ibyiyumviro. Ni byiyumviro. Kabuga itende inzira giye babaye ntezemo. Ugutega bagushaka. Ugutegamo se gute. Ukabuta bagutegamo tari yose. Ugutenda bayindegeyemo. Ubwa wiyunyereye uhita ukora hasi ugahaguruka ninde wagutega. Ahora hasi. Ako nzo unakonyaga yene. Ugira umwanda kuburyo n'ubwanwa bwawe. Nge nibaje urabona kimvi zabaye umuhondo aje ngo akuze kana no mwifumbire hari umuntu twahuye ejo yituye mu cyondo ndamuterura maze kumuterura ankubita ubwanwa ntazi ubwoko bwabo bivuze ngo usomana n'abagabo ndese kugusa ubwanwa ku bwanwa n'umugore ntago ari umugabo yego kana kugusa ubwanwa nese mu gito we yankwisa kana mu gito ntujye ukara mu maso se kuki usutanyuza gutya amazi ku buryo ibyo byo ndagusizemo byavamo Urare ugasanga ngewe nsa nawe wowe gene rapfuye ese mana ko mu minga buri yara zuko yapfuye neza neza aba amva dukore fundraising kugira ngo mujye gushyira tuguze imbaho hakirika mujye gushyira isanduke yaduhenda ni barushi hamba ariko wa mugari ariko mugari zina twaguha ni barushi hamba ni mahinja nda kubera ko metero ubundi nge mpima metero imwe na 198 ubwo ni metero ebyiri Oya, turatangira uyu munsi gusa mfite nk'amezi atatu ari imbere. Kirisubira. Ako nyaga narahenda kuko bose. Ni rusoro. Ese nyaga ene tube tube serious mwana. Ubushize ko ari wari serious. Yari yaje. Ako se birabareba. Eke. Byagenze. Nta mugore afite. Okay. Avuye he yabuze n'irira. Umva. Umugore. Arambaje ngo nta mugore ufite ndabona wabuze n'urya. Yamubuze ate se kandi waza baba ndi waretse. Uwo mugore w'umuko nyine yigeze umaza wowe. What is the problem? Uratekereza iki? There is no problem in my life. Woki ndakuyana. Ngone iposi yako ya ya. George wasigaba hehe. Dodori iki? Yari sheri wiwe. Ndikuva usa ntabwo ngo ngisake ntibika yari sheri wakamukoza iki? Nese nyine mu bwanza hari ukwishimisha. Nyine gute kandi sahita bika. Dodose yagaye kuko isakira gwibika. Ibika bya. Ahubira tera. Isaki. Asaki tera. Isakirabika. Isakirabika. Watubwira ahantu yabarigeze kubikira akavuga ngira isakirabitse. Ariko ari isakibika ari inkunguzi. Usanga isakibitse zaze zibika saa 11 saa 12 z'ijoro. Ikabika. Isake. Oyitubwire. Isake ibika kuva saa 9 za mu gitondo. Uravuga iyi isake yawe muri gahunda. Itabika. Muri system. Aza kano kagori kikakubwiye. Mana haramugize mujya isake irabika. Ah mpaye. Ebeka byahe. Ebeka byahe. Ibinyagi biri kwiruka. Aha. Ese nyagaye ne? Yes. Ubwo ngubwo. Ku myaka ugiye gusatira nzovu. Urabona imyaka? Oya. Nzovu ndushye imyaka 12. Yo, sasa kagera hari. Ubwo se ufite 3 mwagiye wagira 3 n'umunani. Abigize ashe imyaka 7. Nta muntu ufite 3 umwana umera imvi. Banza wumvise. Muri uyu mwaka. Reka nimba ari inkunguzi. Oya ni imvi ni imvi z'umuryango. Z'ubukire se? Ezo ya baba boss. Nta yagira we mubeshyera. Yewe. Arayifite. Ese ngende inzovu. Yerekana. Hago ndi akasi n'inzovu sindi nawe. Ako babwo ko bwubunga bw'impfu. Ababwo ko bwubunga bw'impfu. Impfu. Ni bwoko butatu. Okay, none urwo rupfu pfuye ni bwoko ki rero?
tatu numunani mirongo ine ubwo bayavutse kangahe da tuvuge muri abantu bavuze mirongo ni wowe yinsabye ngewe uwo nyihaye ndayimuhaye nawe mwereke yawe ture nzovu imyaka iraza haranga yavutse nani kabiri yavutse nani kabiri nani gatatu nani kabiri nani gatatu nani yavutse no mwana umva se bwari umwana afite 3 n'9 umwaka ni ngo ndi bwunze 40 ukozi kwa 12 yari mwiza se mana 25 birakureba se ubwiza bwa ari ufite amaso nyamaso no ingawo ni nka inturumbutse ufite amaso mazima yabaye nkaye ariko nawe nukajumera gutyo gerageza wibwira ikintu ushaka umugore wangu azagushira ku murongo mba reka tubwire abadukurikiye bagutwerere se none kubera ko ufite ubukwe zaya gusaba za gufata irembo mu kwa karindwi mu mesi ariko naba nawe ufite indangamuntu uyu sari yagira mubaze ni aho nuko ndari yabi beshe n'amata indangamuntu akaba kwibesha ku muntu nuko yifashe kera kuri ubayimo nde kwa kwenda yifashe kera ayi tensho zingaze warukira umuntu nyine iyi ni ya indi ya mbere nyina rukira umuntu ariko kuri ubu ntiwayibona ariko man nzovu yubona indangamuntu yo kuntu yari yarabaye ariko uzisaza gute indangamuntu niwe yagenaga nayipfuraga niba nzovu irana muri hatishaga ibirayi nasa ikintangaza afite indangamuntu ariko mu bantu bafatwa kuri munsi ari 6 nyagahene uri ka petit frère wo akosta 5 none reba tujye ahantu bati dura umuhungu wawe nguriye babona nkiri muto se niba warariye nabi ngeze ndeba ako nyaga izi nzo gura cyazi ngo tunure reka ike kwi kwa jina la Yesu nzo zikunwa nzo zikunwa nzo vuhana ana murumuna wawe se namuhana giye kiko nta kimenye wundi yajya ganwa kwa Louise kwa Louise nsike njya kumushaka nkamubona ntago akijyayo cyokora ikiraretse aretse dundu bwonko wasigaye yinkura Knowless naho akotsi itabi iyo kuva wajya kubatizwa kimironko sindongera n'umuntu akuze nk'abantu bakubatije n'umaso ubu nta buri kuturi mana yange nse ko ndwaye amaso nange bari bagiye kunjyana nkomeza kubanje ejo sinagiye kwa muganga nzovu nzovu nawe nkurere kumujyana kumubatiza ngo bagiye kubera iki baguhaga amafaranga oya baravuga ngo nyagane ngo dore ngo arabatijwe bari bake kutujyanye na kubatizwa ariko abantu babatiza abantu bati umuntu wamanje kumwigisha naye yaravuze ngo mugende mu bwo bigisha abaze manasi nge naravuze ngo umunsi nagiye mu barokore nzagenda ngiye ntongiye gusubira inyuma ubu ntiyasubira inyuma se ubu se yigeze ajya oya uyu nguyu yarababeshye ababeshye cyumwe yaraziretse akazanywa fanta yirwa afite Aya beta tablet kaka ni tablet yagendanaga tablet akavuga imirongo muri bibiliya yambaye chongi sa neza ariko kwisha tablet yawe yari ya ako reka tubwire abantu wenda basengera abantu bakanababatiza manaze yego ubyibura wigisha umuntu umwaka umwe nyine harama din cyase amatoro mvuge gutyo bigitsira bati tugwiza abayoboke harya ngo uyu ni pastor kandi kugira abayoboke nka nyagahene niyo babayoboke 500 meze batya nubundi nta turo baguha mu ba pastor aha umvise nubundi nta muntu tunze n'eso ndayuka aheruka yagiye cyaheruka abigisha abantu umenye ngo abantu mfite ni banga hari byo bita okay bas niki bari bakubwiye kwerera abantu imbuto hari imbuto wera zabakijijwe gute nzihe nwirwa kunyigisha kureka ibyaha warabiretse kandi cyane ubutinzu waje na ukabatizwa kimirongo gose yurwa kimirongo pastor we ninde pastor we ari nshaka kumuvuga nari muvuze kuva kera ubu ngi yarabize oya nabyo nzi gusa icyo nzi cyo ni kimwe wataye umwanya n'uwo pastor wawe yataye umwanya pastor wataye umwanya na utu mwanya utwo na nzovu wabyanze kuko yarazi ko n'ubundi yabagiye n'ubundi ariko reka nzagenda nyiswe nyuma nongeye nsubira kuri Knowless ahubwo icyiza ni ugukizwa kugira ngo ho kugira ngo munshire urubanza mubanze mu rwikira ubwanyu ntawe gucira urubanza none muri kwa guhana nk'umuvandimwe kugira ngo use ko wabatijwe mu barokore ukareka inzoga ubu ntunywa inzoga narazireka uya kareka etse ndakugura Knowless mu iyo nza kuba nzinywa ntago nabikuba nicaye hano dore pasteri dore ngo iyi nako kandi mukabare ikibazo nuko abantu tuganira baza kudusoma baturangije aho nyumvira none se koko ninde muntu wabatanze kugera hano
Nibyo ni ikindi kibazo nyine. Gahunda yacu muri saa 8 kugeza saa 10. Buri munsi ahora byivuga nabyo reka tubisobanure babyumve. Buri munsi tudubwira abantu ngo nzovu na telefone agira. Yarangiza mukwiregura akavuga ngo ubundi ninde wageze hano mbere. Impamvu ugera hano mbere nuko na telefone ufite. Twakubwira ni saa 8 kuguzi kuna opsiyo yindi ufite ugavuga reka magere kare ndafata iyo umuntu nduri yambwire ko nahageze. Kuko saa 7 n'igice. Je ne sais pas si vous avez un téléphone. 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 Ariko zimpamvu se ngebura igisiraje ngiye numero nyizi mu mutwe koko ya fata microphone nanyi ndayizi mu ako nzovu nawe sinzi kuna teye nimero z'abana zimu mutwe umaze kuzabanga ah afite nimero nyiza jitani wazo nzovu zi nimero z'abana mu mutwe z'abantu bangahe nki 10 nazibona izande nande nuzi vuga vuga tinze yanuka yarunaka yarunaka ya igisiraje wose ndayimenya sugira telefone cyangwa yimarira iki ah twagiye extrage uzi nimero ye extrage kanyombye mama Sandrine mama Queen yego mama Queen wamwumvise mama Shafi iya musana iyo umugore wa musana ubwo sikarindwe musana wo mu gashekero sikarindwe Zovu ndakwemeye urumwe karindwe kugeza kuri umunani ya amuzose ubwo se umunani ya sharire 9 sharire habyari imana 10 ya kamwana ya 11 ya 10 oya endi 10 ndakerezo yange ntayuze yawe nawe ejo ubu niwe wongeye gutanya kwifata mu mutwe kandi uri ngetu noneho fari ifatira hagati nzovu ntabwo ari ukwishyira ku munwa hagati gute none se kuki avuze musana kwaba kwa musana wagashyekero hari yiki se nyine hari yiki ako sigaho ufite n'utugeste twa kidamu yewe wanga karabaye byarakomeye dore ukwigira gutya musana uzimpamvu musana mvuze oye areba uyu uje gikondo unyura gutya Oya nabibonye kuva kare mbere wari warasize n'inzara ukuntu ese ko ari publicite wasanga yasimbuye yige yari publicite wamamazaga ibiki salon de coiffure ngaho tubwire musana nyine kuki uwo mutinze musana yitwa Emmy Emmy yabanaga na nzovu nzovu akajya kukamisha amata y'uruhinja nkajya kumushaka ntabwo sinajya kuntumayo nkajya kumuhinja nkamubura singuye akamisha amata kugende gute sobanure reka byose mikrofoni nzovu akagenda akajya kukamisha amata y'umwana w'uruhinja ahantu mu rusisiro niwo Emmy nyine umwana wa Emmy nzovu ari umukozi wabo ntabwo mbizi ibintu yakoraga ntabwo mbizi nzovu akazana amata akaza koza ibyombo akamesa agateka eskiwe yabona amafaranga akabakwepa nzundi nzovu vuga ko mbeshye urabeshya nyine ntabwo twahamagaye musana twe turi Kabeza Kabeza hotel tech musana amugirira akabanga aravuga ngo nzovu ngo akodesha ngo afite inzu akodesha wowe yesu we Oui, nous codes. Nous avons vu que nous sommes codes. Nauru mukozi. Nakubise umukozi. Waragize amahirwe iwanyu bakaba barako. Yego zabafite ibipango. Aho bari bavuze ngo nyina. Ikibazo rero bari bazicwa n'agahinda basize umuhiri basize imbwa. Umuhiri imbiri. None zo. Nese bwo ibaze ashaka oya ashaka no kumana imisi 3.
igitanda kiwabo mbese mu cyumba atakiramo araragenda arara hanze igihumura bimwe bikaze ngo kiba kifite ibyo bitse nyirakiraho yabivuze nyine ariko ngo ufite bashiki wawe muri Amerika vuba agahinda kazabica nabo ariko ngo uraboherereza amafaranga baramuvuje akanavuza mutumvise igitanda cyanjye igitanda cyanjye kiba gihumura bimwe bibi bimwe bibi bikaze bimwe bikaze kandi bibi bivuze ngo rwo hejuru icyumba cyari hari imbeba yakigeramo ikumara iki aha uwo mwuka ukaze rero wirukana imbeba oya umubwo yakigeramo oh wa tunapfugwa ku muryango namba sazi ntagagera nta ninzoka yagira mwa hantu aha ibaze rero umwuka ushobora kwica Nzovu. Urumva uyu ngo icyo shatse kuvuga nuko ngo umuntu ufite imyaka nk'iyawe atakagombye kuba afashwa n'umuntu. Arabeshya ariko gana nko. Oya gucumbika ku munsi utwaye. Uri umuntu agomba kugucumbikira. Oya, ese ubundi nimba umuntu agucumbikiye. Icyambe mfite icyumba cyanjye ndyamamo. Hehe. Kuwa musana nanza afite ihagije. Yeso. Hey. Nusa tuvuga ko musana rarana nzo. Akumba kangana gutya. Ariko karaka. Nzo varara muri saro hasi. Muri saro hehe. Nani ko kugisima byajonya gutya. Shaburumo. Uri umuhiri. Nize ari wange mfite cyumba ndaramo. Nisobanure turebe ibyo. Mfite cyumba ndaramo. Hehe. Uwo mwana yari ku adopse. Reka mbikubwire. Urabona musana afite tubica n'ubita musana. Nge mbere mba imasoro mbana n'umugore. Winda yariko mama sane ni nda ya kugira twumve wa undi wa guhondaguye ni he yagukuba bana rikujyaga ariko nzovu gukomeza umva noneho ngewe nigeze ko ubwo namaze natandukanye n'umugore sigambi masoro nkodesha noneho musana aza kumbwa ngo nize dukwa ibiganiro arampemba noneho nakoze icyo gihe byari nka filime dukina nka kabiri noneho bigeze ambwiti kikene nyinshi kuko urabona kuva imasoro kugira mu gashyekewe undi tikifata ibihumbi bibiri none arambwite noneho dore icyumba cyawe ngiki ya cyumba ntago cyari ntago cyari cya nuko cyakinga nagira cyanzu voranga n'ikize ngo wa mugani none ariko cyakinga ko ngo ni cyumba nzova dakuyemo akumba kamwe na gastudio wewe reka tubwire akandi nakumugore n'umugabo ahandi ni igikoni ahandi ni muri salon ariko umuntu ashaka biterwa n'uwo ashaka koza atabwiye abandi bakinyi agahitamo abandi bakinyi ubetse nkumve nyagane nawe twarakinanaga ariko nyagane ngewe narara mu batindi nkari mu batindi wavaga CGM hamwe na muri umuntu mwebwe mwaturukaga hafi abatindi ni wowe nyarugana mu rushiki eke musano umutindi yewe mu rushiki umurusha imyaka cyakora ubuse musana ko afite umugore wowe uramufite musana ko ari papa runaka urabafite kwa cumbikiye nzovu wowe wancumbikira aka nzovu wowe nagushyira mu cyumba cyanjye urabona yari kamera hano iri nzovu yagwamo harimo umwuka uhumura bibi cyane umwuka mwiza flow noneho aka kajyamo ukagashaka ukabura kane kuri kabiri oya kane kuri kabiri oya hano gutya gutya ifite nka metero imwe na mere hafi nk'ebyiri noneho gutya mu bugari iyo matora tuyiryamo turi nk'abantu nka batatu wowe nandizi kumvura ara wenyine oya nyiraho ngenyine ariko hari muri umuna oya we tubwire muri umuna w'umugore w'umusana eh murara
none se yaje mu biruhuko yego inaga suzugura abantu nagurimo kuba yego no umva gutese musa narabizi se arabizi n'izugo mu arabizi none warashatse nuko ashatse kwambwiye umatora ngo ngende ya kamatora gato nyine muri umuntu w'umugore musana yaje ni musaza we ni musaza we umuhamagara umuhamagara uwo musana ari kuvuga umuhamagara yakubwiye ngo iki ayuze ngo nzovune nshuti ye magara bahoranye kuva kera ngo ari kodeshereza ari ku kibazo mfite nzovu yananiwe kutubwira metero habe namba n'izi matura nini cyane matura igura nk'ijana na mirongo ingahe ibihumbi ijana na mirongo itanu iyo igura ngahe se byahehe ko ntukirahire ntukirarire ni ukuri metero ya dodoma nuva ngo metero ya dodoma ebyiri kuri ebyiri Niba ushaka ko usimbuka kagera kure usimbuka neza ubanza ugasubira inyuma gato ne hari urwego rwa rutara kagera wasanze banza vuba kurenze uti kamba nsubira inyuma yungu ya ndengaho ni ko banje gusubira inyuma nyine washakaga iki no kugira ngo uba prepare kubera ko igihe cyose urabona muri entertainment iyo uhora uri kuri chat buri gihe aho biba byiza prepare wabanje kugenda uri hisha kugira ngo uzaze bagukumbure cyangwa uzaje barakwibagiwe uzi gutinda kujya ahantu ngo bazagukumbure ugasanga baranakwibagiwe rimwe na rimwe nabyo simwe umuntu ari mvuze ariko nzovu nubwo ari umuhiri nzovu ntago ajya ahindura imyenda nzovu ntari ibiryo nubwo adahindura imyenda ibinameshe kandi nzovu yatubwiye ko imyenda impamvu anayambara kenshi ni uko ayikunda kandi aba yanga ko bayiba hariyo habe n'andi imyenda imyenda niyo niguriye se mpabwe mfashanyo ngewe ndi arunguka ariko se nzovu cyane macyane nk'ibihumbi nka rumufa w'igikeri wowe ko ari kukujije okay compte bloqué bisobanura iki nuko amafaranga ubu wayabikije utazayakoraho kireka tariki igeze igihe mwavuga ako kabazo kose ura mwongera umuhe ikindi gihumbi se mani bo nimba ufite bya bihumbi bibiri koko tugerageze bano batipe basi bagende babitsindiye nabyo si byo mu kindi gihumbi ararembye ma nta muntu umuhagaze none se ko ngiye kwa muganga n'ubundi abantu muri kure wa ikisilaje ngumvise ntuza nasinze nge na subscribe ako ubu ngubu ntabwo ari izina ubu ashobora kuba ari nk'izi minsi itatu oya reka danzi yiruka ryarize yego mana yawe umwaka ushize kuri bonani ako ni ibirogano nta muntu muzima wigira atya afite bene wabo bari muri amerika na hehe shitani ni mbi bamugira inama ati muvandimwe rekera rekera ko ntiyumvise ibi ni ibirogano iyo ubona nzovu inshuti ze gusa dufite nicyo dupfa na kindi tumugira inama akatwumvira nk'umunzovu yaretse indaya ntubizi yego bagatungwa n'iki uyu ngu inda ziramutunga ndase zirangaburira inda zirangaburira da nzovu yaretse indaya ejo bundi ntabwo twahuye ukambwira ngo duhurira he ngo watanze posho ry'isombe twarahuye hashize nk'amezi ageze muri angahe nanakubwira ngo twahuriye makubwira ngo twahuriye ahimbe makwibutse mudukize n'ukuri ko wazava hirya basi mikoro iri hariye umuvugure mahari natangiye gusinda ngiye napfuye rubimana none umufuje mana yanjye uzi ko ari kubatera uduwa uzi n'ibindi uzi n'ibindi ngiye nakubwiye nti wagize neza kumpuza n'izi ngegera ingegera iyi ni ingetura iyi ni ingegera akumenya gusinda ari byiza iyo umuntu akubwiye asinda ni ariko yinda umuntu wasinze amarasize yibaze ni imana yapfuye ahubwo ya okay yazubaye se basi ni ukuvuga ngo akire kamwe agahekenya niba ikagira
kaze n'umutera inzoka rero buryo menye umwotsi gusaka akashyamira ibyo masokari na ka orbit karyoshye n'ikunega n'yagaye mukuryo ukunda iki mukurya nyine u prefer ibihe biryo spaghetti bolognese bolognese n'iki ntago amenye ibyo rimwe ntago bwabimenye ntago cyakoza n'ubusirimu ntago bizi n'ubusirimu nka David Elia ni David nde Jetem David oya spaghetti bolognese byo bantu nako ntago babimenya bivuge bon bivuge twumve spaghetti bolognese nizo bita amakaroni noneho ko nibaziteka nge nize gute nyine tuzivanga n'inyama ziseye ni byo spaghetti sindenda nimba mu rurimi babyita ngenzi ko ni ufata amakaroni n'inyama ziseye ukabivanga wumvise umuboyi wabaye mu mihana ko ni umuboyi yabaye mu mihana ariko sindenda babyita bolognese ni barasa nibyo ah oui nibyo supaya ivanze n'andashi niyo nyama ziseye ariko ntago yabiragusa mu byibuho mu birufite rwose urya nyama ziseye abiryagiye yanda aho cyancya arizihene oya nyine izarezo zose gusabira bashingiye kuri uka kananwa ke niyo mpamvu bagwisenya gahene urasaza sanka ngene niyo umuntu ari tujya gutangira aka ngaka ntago kari kakaje tujya gutangira buri wese yafashe role yiwe ufata guhebeba abakanuma abakanyombya abakukimo cyangwa filime imyeta y'abantu mwakari hari abantu bayikinyimo bazima bahari we barahaje sindi muzima uri muzima eh akuna oke twibwira ati hari abantu bazima bayikinyimo nkande se mu hera kuri ngewe wararangiye oke harimo bakinyimo bapfuye bahagaze bas kanuma yarapfuye nyirakanya nawe numbaza we yaburi birengero nyina nyende yabaye tati papa tati nyina wa mbogo amenya wose mukarujanga arahari ameze neza kandi samusure arafunze bamufungiye mu mahanga yego nanone kanyombya nawe yapoza sekaganda umuhaye inyama wasekaga nango twakinaga Samusure ni uruhome rw'abagabo nyabagabo bafite ijambo ariko Samusure urumva kubera uretse wenda iriya kese gusa ariko nta n'utayigwa miriya ariko Samusure ni umuntu wenyine Samusure wenda aza kumwanya mbere ariko ubu batari mu Rwanda noneho njye ntabwo ndimo wowe uzubona aho wajya n'inzego z'umutekano ntizigufate bati mu mureka go hirya urabona ukinyo kimeze nk'ikimvubu Ako naho muri abantu tuvuze rata mukarujango simuza ko mbona meze neza n'umubyeyi wibashye kabisa. Mukarujango urumva we abayifite n'agataye ke. Byongeye arundi wibagiwe. Nyirakimunyo. Bose namu. Boss nyese. De papete. No niyo mubabonye n'umwakinanye kuri yaraba boss. Mwebwe mukamugena mwaseka amenya kagwa. Jewe nseka amenya. Oke ntacyo araseka amenya kagwa. Nawe urimbara ubukeye. Kubara ubukeye nufati ejo ngize amahirwe ubukeye napfuye nyagahene yataza kugira umutungo papa we na mama we bamusigiye abarapfuye kera kuko ntabwo ariko arabye ibiryo by'ubuntu afite aho arara ngo kuri kange kangahe ese niyo mpamvu afite umukozi afite toilette hano rw'igipangu none se mugane banzovu ukuntu saragoringa muri Kigali akayibamo kandi akaba meza cyari ibyo ubuhe niko abaye nabi Nabigute. Ariko tuvugishije ukuri.
ejo bundi twari turi mu kiganiro hano na Nzovu nubundi na Nzovu na Fupi Fupi ari kutubwira ukuntu ngo Kauberi impamvu yitwara nabe ngo nuko yitwaza ko afite iwabo bagihari bagiba n'imitungo n'imitungo barabantu none na Nyagayene bari kumukinja se ibaze namba ako namba na Kauberi koko n'umwana uri mu rugo ariko ibaze vokera hanutse arayitogwa Kauberi n'uzo wayisiga ngo yari gutanze nyine uri umuhiri nyine abantu bose ko kuri umuhiri nyine wari umuhiri imbiri neza kamero ka avoka ubonye avoka wajyana umvo ye neza abantu barya avoka avoka naguza kamero kayo mu mubiri nakomana uvoka iki se giti voka ranutse gano hasi wajyana ni wa mu rugo ngo avoka y'umutindi se ariya ngimbwa ngo avoka yimbwe imanuka ihiye none se nzovu cyo batorwa ni iki yewe kugitorwa nka kijyana na amafaranga ariko akarya umwanda eke ariyo umupiranu wanjye hakewe umupira ufasha abantu nka batanu ntubona ibara nk'umuntu ufite umukozi umufurira uyu mwenda wawe uramutse ugiye mu mazi amazi avuye mu kayasuka mu bwiherero yatwika n'ibyatsi wari ugiye kuvuga ngo ufasha abantu nka batanu ukashya mu cyumba cya metero wenda kabiri kuri gatatu abantu batanu ukabatinzamo amasaha abiri baba kinkurwe tusubiramo wowe bafuraho intumbi kimwe nazo ubwanyu mutinzemo amasaha none ubaretsemo umushize mu cyumba rimwe akamaramo isaha we nabo bapfuye akamaramo isaha kubera umwuka waba urimwo uretse se nyine we byo babivugira ntuki uyu umushize usibye n'icyumba cyane nubwo wamwinjiza muri ya sale nini akamara misahi ukinjiramo avuyemo yakoze iyo tuzana akanyombyari kugukunda yari kugutimbura niho ari kugendera ku bitiki imyitwarire komportema zamubaye agomba guhondagura uyu nguyu naho se wowe ruriye ewe ntabwo yanyinyije yagutsibura nawe ugiye kugutsibura cyagiye akakuvuna ukuguru aramwikanze twari kabeza nyako nyine ku naho kena ngiye kuvuga abo bantu batanu batenjemo amasaha atandatu wavuze uyu nguyu umwe ntacyo uravuga batanu mwebwe nkamwe ku rugero rwawe ugashyiramo insinga z'umuriro ampure hanze yako biyogazi uri ikigoryi uri umuhiri kabisa arareba hano kano turi hanze ubu umuntu yasara yapfuye rubi Nyagayene none se uheruka kujya gusenga aho bakubatiye cyane bakaturiga akare kafite baye akanya ntaze kuririmba manibu cyane dukoreje indirimbo ndimwe y'Imana urajyanga umukozi twagiye muri kunkurikira ngira ngo Yesu ashimwe Yesu ashimwe icyubahiro kibe komerezaho indirimbo irangize nyine cyuwo mwana w'Imana duhimbaze izina rye ngaho turirimbire na intururu yo musanzwe mucuranga cyane kuri bwa kabarugo intururu kwa Louise wigeze ubona ngewe kuza kunshaka unshatse inshuro zingahe wigeze kumbona okay wenda tugende dusatira umusozo wenda Nzovu Nyagayene mwanda kinanye wenda nawe ufite utuntu tumwe na tumwe tuba tutari ku murongo neza ariko mu by'ukuri iyo urebye Nyagayene akeneye iki bimeze gute Nyagayene icyo akenewe ni ukwigishwa usibye kumwigisha ni nko guta inyuma ya Huye sibyo baramwigishije ngo no kimironko n'umuntu wabigizemo urwego ruhimbaye niwo mutipe w'inshuti yacu sinshatse kumuvuga izina muri iki kiganiro ni nawe wamujyanye hanini Nyagayene baragiye arabatijwe inzoga araziretse wabonaga atangiye gucya sibyo twabonaga ari ku murongo yazaga mu kiganiro yambaye ipantaro y'itise nziza urukweto rwa congo itabi atarimo agendana bibiliya agendana byose na telefoni hari n'igihe yigeze kumwita Inzovu shaka simukadi ngo telefoni urabyumva none ubu ngubu telefone urabona koko iyo ugiye mu gukinisha Imana hagiye nawe gukubita umunyafu satani kandi ntiwanamuvaho neza ntiwanamuvaho rero kumvikana bakubwiye ngo nkeneye iki
ntago bakubiye ngo ukeneye kumera ibyo bigambo ukeneye kwigishwa ntago kwigishwa none anga ukumirwa noke ngaho ngikore ubibone oya makwa batawe ko batumusanza uzuka mukuru wawe ariko nubwo umusumbu burebure umeze nk'abarushi hamba tamgine wagisamba barakubwiye ngo nyagayene akeneye iki kwigishwa ngo akeneye amafaranga amafaranga amaki eh amagome cyane amagome ayo wongera makani gacupa ngo gutangira kuvuga ngo akeneye iki ratunyagayene mwijambo rimwe akeneye kwigishwa cyakuganirizwa wowe ukeneye iki ngiyewe ngiye urabona nanje nkeneye nanje abantu bangira inama nanje sindi Nanjye nta bintu nujijije nakwiye. Imana ishimwe. Ako nyagayene mu byifuza afite icyambere kizima ni amafaranga wenda kwigishwa bikaza. Ako buri kudesha inzu. Akina amafaranga iki? Aje amafaranga rero asaba abana. None se ufite abana. Iwe bari umugore w'umuceri. Uyu inzu ni ukodesha nta mwana uriza. N'abantu baza bakari. Mu muhanda. Ushaka amafaranga yo kugira ngo. Ibishyimbo akaje kari ku buto. Umvikane. Apanaga jerikani ni. Unyakure. Icyumba cyo gifite toilette ucyanda ha none se birakureba ibyo ngibyo ko ari ibyanjye none se ushaka nayo iki na amafaranga yo kugira ngo nifashije mu miki nyine umushinga ufite nuwe kwanza ufite umushinga umushinga ufite umushinga wo kugira ngo nintambuka ninkandagira inyanya nzishyure nta maso gira se ntayo ngira none se inyanya ziba mu muhanda none se nyine abantu baturuza utarona ngo bazi ko bahari bibaza umusore utagira utafite umugore nta mwana na ariza nta shuri nta minerva arasabwa ngo ni nkandagira inyanya nzishyo none se uyu nguyu wafi we mwihora turacyari uko biri kose ariko njye ahanga mama sandrine ukuma mu 1000 ndafite amayo nka bitatu cikaze nibura amabura buri imirari rutaguguma ese niyo mpamvu mbona gahara katangiye kuza namba nange mfite impamvu kaza nyine hari ibyo nikoreye izo nshingano n'umuruho imvi n'inzu ubukire ubukire kaza aba muhondo n'izo bukeka ukabasaba amafaranga ariko noneho none se nyina ayo mafaranga niyo nkeneye kugira ngo zikomangije mu rindi warapfumagoritse uzikoresha teme David ijana ku ijana ati cusa ari muri cusa sikabisa ruwangi ijana muri David arakubwira muri hivye ngo mvuye mu ruhango Natse kumbwa yaramamagaye kuri telefone ngo nazagiye kumusura gusha. Ati nzajya muri kivene. Ubu ndi kwibaza. Na famiye yawe. Iyo babona usabiriza amafaranga kumbuga n'ukuntu buri kwezi bahita bohereje. Ye nta mafaranga nasabye kumbuga. Unese wabwira ngo ndumwe akeneye. Reka. Ye nabwiye bosi wanje ngo akeneye amafaranga. Ako amubye ngize mbira ngiye. Gitsi se. Yanze usubize. Tumaze akabaza koroshye basi asubize. Agaka vuni. Nyagahe. Kanguza kwaza koroshye basi ngusabira ibyo bibiri. Inka ntoyizi. Inka. Imbyeyi. Igira amabera angahe? Ane. Aha, none ari usanga ifite na atandatu. Akaba tubiri tw'inyuma kuri ya yanda ni hariho tubiri dutoye cyane. Uratuzi. Batwita ngo iki? Bazuyo. Nyarubwana ngaho. Yewe ntago yumva sindi umushumba sinigeze ndana bawe. Okay, wowe ibintu zini bya computer. Yes. Tandukanya hardware na software. Aha. Hardware ni disque dur. Software ni disque dur ntoya. Yego nanone. Nano nyine. Singusubije se. Hardware na software. Soft ni ntoya. Eh hard ni nini? None se. Tujibaza twagikoze cyo gundi. Ndakibuka se. Ni ikibanyarwanda. Umva nubwo wamubaza Yesu we. Ari uvuze ngo iki? Ndiyo se. Hardware na software. Software na hardware bitandukaniye. Bibiri kabisa. Uke bitatu byose. Urabona? Nuko naze kubivuga. Wewe uvuga kuko byumva kuko nibyo ugiye nugira ikibazo. Urabona? Hardware kuri hardware. Ni muri machine. Ni urabona ni hari ibintu wevuga nzovu uko byumva don't we bivuge mu kinyarwanda hari ibintu ushya muri machine ariko none ibyo bintu bishyize muri machine hari ukuntu machine igera igihe igasa nk'iyanduye sinzi uko mbivuga none none icyo kintu iyo uvuze ya kabiri niyo bakora nyine yisubire so bavye niyo isa nk'ihanagura bya bintu biba byamaze kugera kugira ni iyi hagati ya software na hardware so ntuza niba no ambabonye ukabyara so se aza kubivuga
ni cya kinyo cyavuye vu nyine ariko muri machine ibyo bintu babirimo muri nama ni programme baba rashyizemo ugomba kugenda usiba igomba ku kusiba bya bintu babyaraje iyo niyo software sibyo hardware sasa ni ibintu baba bashyizemo Yesu Kristo bitandukaniye na software ko numva byose babishyiramo oya cyo ntunza yaje kiba gisanzwe kiri muri machine hari soft na hard yose ni wewe ya ntago nize ako bya kunene wewe mugira inama no byose ariko nge ngo disque dire ni disque dire nzovu byibura ari nzovu ari kure hare ari guhuna guhuna nyine nka kabwana ariko wowe uri kure ni hano ni ndahe ku muntu wambwe ngo ngo nusuhuza ari rwa ari rusizi ndari nyagatare ngo nduhure umusuze mu ntoki umuntu utazi hardware hardware iba muri ntuzi muri screen software ikaba muri machine yo hasi urashaka wiki urambaje muri ntuza muri iriya laptop iri hari byose babiri yiriwemo ntiyizemo ameze ngamye kuri kaminuza se ngewe ngaho se nikabisongeye twese abantu ririgweho uzajya mu misiri imbere hantu ngaho rero ngaho wewe bivuga twa ari nacyo nzi uravuga ikigere kuri mukumuvandimwe ubuze tuzongera tukubone nimero yawe irahari nimbishaka muzambona nimero yanjye se urayishinzwe wowe nyine ku muntu nagushaka okay irahari mu gifaransa kuvuga ati nimero yanjye iriho bavuga bwe le numero mon numero est accessible en ce moment ezo bwa bindi wamagara mu simusubije telefone ni iriho bavuga ngo iki numero composé komeza numero compose nta iriho ni oya naga ari gutyo le numero compose iyo numero compose komeza oya numero compose numero compose ari bindi bavuga nuko yega nge ibi yakura byumva none se tubicurange ubu ko naga bizi we bivuga abisubiramo le numero compose n'est pas accessible en ce moment veuillez rappeler ultérieurement subiramo yesi nuko yapfuye numero compose n'est pas souscrite yego none n'est pas souscrite eh bien nta abone nawe akwa shobora ariko urabona ko nubwo ari umuhiri uyu ni umuhiri yakumugi n'ikiburi umva reka ngo umubare ijana kuramo icumi ni kangahe aragutimburaho ikibazo ni icyakera uyu yari yaragiye iyi nakaze ni kangahe iki kibazo wari usubizamo kuramo icumi ni ijana na cumi aragishoboye akera sha amurebe okwe kuma bya bibiri aya mu cya gihumbi twaguhaye none cyabo cyari cyanje si jana na ni jana na kwanda na fupi wigini betachi masha kwa ngi na mimba turayagabana ariko buri ndarenga ndamva ye nange naha we ubwo ari umugabo cyo kwa misenwe nange ngo ibiganza ah ibiganza biye mu aka ganza ganza kora kadakara mu mugani ngo mwaye ese ya uya mpira nuze yambaye logo ya niki iriya logo yitwa gute nyagahene iyi iyi ni Nike Nike shanda ndakomeye kukuruta iyi logo yawe se yubahita iyi mbagwembe bice iyo ni ve ni ve mu kumbaza nge ngagusubiza kandi ngagusubiza ibisubizo njya nyabyo kukingi akura nyagahene na nyagahene na kanyombya bikwe bakicara bambaye ubusa hejo bikuye baba bameze bati si baba bameze nkabaze kanyombya rutu oya kanyombya nanze kusha kanyombya uyu nguyu ananutse kandi reka iminsi yashyize kiriya gihamera neza reba aha ngaho ukuntu uhangana reka dusoze ikiganiro manibu nibe rwose reka dusoze nyine nyagahe n'abantu bamutubazaga n'uyu akana basinye ko agiye kuzahoraho none muri iyi minsi sibyo basaba imbabazi barakubuze cyane nyagahe ibanza basaba imbabazi kabisa kuri x large kuri x large turahari murakoze cyane kuba mudukurikirana turabakunda cyane mukore sub mukore share comment then tubagezeho ibintu bisobanutse murakoze cyane nawe gira ikintu ubwira abanyarwanda tuzinde ndabwira abanyarwanda bakurikirana xlarge muradukunda natwe turabakunda tubagezaho episode ku gihe ndasuhuza abadukunda cyane cyane abari ku mugabane w'Iburayi cyane cyane Olivia TV
imanje hori kurinda nta bindi nawe ubwo nukurera nibyo twashoje reka dusoze.